Vanilla Project ni seri kubaka ari project ugabazwe uko yari passe nziza yahawe mu mugongo wa Kwizera Aimable ariko cyuzuye Megera so ku mupira ukoraho mu kwishakira rero nibwo haje kuba returunza cyane umupira wa Adam wa Sadik Sule mu byukuri ntekeza ko uburyo passe yari nziza icyaburaga byari gusoza uburyo bukomeye cyane ku ikipe ya Bugesera ntekereza ko uburyo bwose yakomeje kububyazamo umusaruro bari kubona mubitse mu rubyiruko cyangwa se ukaba urwo rubyiruko ruri kuri iyi si ya Rurema akaba rero Todori Maripango uruhagaze neza cyane kuko ahari kuvertira ariya nta kintu cyagomba kuba koroneri yatewe neza Hoziana Kennedy atera umupira nabi cyane ugarutse rero usanga Todori Maripango uhagaze neza nta kintu cyagomba kuba uretse kwita aboneza mu rucundura uburyo bwinshi ikipe ya Bugesera yabonye ikabupfusha ubusa ikipe ya uburyo navuga ngo bwari bukomeye cyane ko Mustafa ku mupira mwiza yari afite yawuhinduye umupira uterwa na isizwe Rodrigue ariko ubwo akurikiraga umupira yaje gukandagira cyuzuye Megae ntibyabaye ikosa ariko ntibyanakunze no kubona umupira wa Odichukwuma cyuzuye Megae umupira awukuramo akazi gakomeye cyane kuri Mustafa ariko umuntu anashima cyane ku munyezamu Gaye sefu ya mbere Rodrigue aramukandagira ariko arwana byo Rodrigue wize icyo riteye kureba araguruka akurikira akusiko yagendaga anakuramo undi mupira wa Odichukwuma kudashaka kubona umunyamu ugasogiye ndetse kuba mu gikundi avuga ngo akoze akazi gakomeye cyane kuko ubu ngubu byakongeye kuba igitego kimwe kuri kimwe save eshatu muri action ariko uyu muhungu yababaye kweri gusa mu kurwana kuri prime yirengagije uwo afite ahaguruka anakuramo umupira kato ateye umupira n'umutwe ariko cyuzuye Megera umupira arufata ntiyabasha gukomeza watambuka kimwe kuri kimwe mu by'ukuri navuga ngo kosa rya cyuzo Gaye kosa rikomeye cyane ry'umunyezamu cyuzo Gaye kuko nyuma y'umupira wa kato byashobora ko ufata akakomeza ariko kuri kimwe ibitego bya Leandre Onan